Gushwana kwanyu ufite rezo ubundi uyu muginga ni gute yifata kambesha akambesha ngo ndangunda kandi oya nabanza tubanire nabanza tubanire nyine buretse oya nabanza tubanire buretse nyine muraza kumvikana oya nabanza tubanire urashaka ikibazo nabanza tubanire ukunda tetanu ramukoko urashaka nyine urashaka ikinyene mane reka wereka ni mane reka ni umuginga wereka ni umuginga mane reka ni umuginga reka manda ngubwire ngende nyibagirwe icyanyu cyanyu cyose kiri wa ugenda ukinzanire ukinzanire iwacu ubundi ugenda nyibagire cyane yo whatsapp whatsapp shuboye mu rundo rwa special operator ni dinamo mu rugamo itagatika tatwe imana gadana rwa magamu cyose ya mutisi original nko nabyemeje kenge ku muriro nakugura reka nkomeze nkubwira ngo imana ikomeze ikubunga bunga huri hose reka nkomeze nkushimira wowe wakoze subscribe kuri Kigali 250 kugira ngo ubashe kwijyana ibintu byacu gatano kuri gatano nkubwira ngo rwagaciro ntangere ku mwanya wa ufata na megabyte zawe cyangwa se wifi yawe uri kukurikirana ibintu tukugezaho gatano kuri gatano nicyo none gikorwa gikomeye cyane buri kutwereka ni urukundo rukomeye cyane urutwereka ko udukunda uri mu Burundi muri Amerika ndetse n'andi hose nkubwira ngo natwe kandi kare 250 turagukunda cyongereho mu Burundi umuhungu wawe umuhungu wanyu arabakunda cyane kambasabire ku Mana ibintu byose mwifuza mu bigereho bitekerezo byawe ndetse n'inzozi zawe utekereza ibyo wifuza ibyo ukora imana ibyeze imana iguhe icyo wifuza ihaze kwifuza kwawe mu buzima bwa buri munsi. Yesaha magingo nicanye n'umukobwa mwiza cyane araza kutwibwira yamamagara ambwira ngo hari umuntu yifuza ko mbahuza ariko kesimbizi njyane ibyo mwino minsi yambwira ngo ntakibazo gihari ariko sikaye mbona abantu benshi cyane turi guhura nabo hari n'imiserero isi yarahindutse mugane wawundi nta bizima kihari abantu bose bahora mu biserero ese kuki nta rukundo tugifite cyane urukundo tugifitanye tutigira tuganira duhuza reka tumuhe ikaze ku Kigali 250 tuganire nawe tumenye uwo ari we tumenye n'icyo yifuza fata agatebe wicare kugira ngo ubashe kubana nanjye gatanu kuri gatanu ibigiye kuba cyangwa se ibigito byo tugiye kumva tubyumvire hamwe tubirebere hamwe fata agatebe wicare sister turaguha ikaze kuri Kigali 250 so murakoze nitwa Wineza Solange uraza kubasha kuvuga wicaye neza nta kibazo kugira ngo abantu bakora tureba muri kamera kone neza akwitwa ngo Uwineza Solange nitwa Uwineza Solange nagutumiye angaha cyagugira ngo ya wampamagaye ntiwantumiye n'igihe nagutumiye ko ngende mu nyamakuru yego wantumiye naguhamagaye wowe unyeme uranyemerera turavugana uranyumiye unyamva ikibazo cyanjye ya ikibazo cyawe wagerageje kubinsobanura ariko ye nago nakubyumva genye ngomba kubyumva nkabyumvisha n'abakunzi bacu badukurikirana kuri Kigali 250 bareba ibiganiro byacu bya buri munsi niba ugomba kumva ibyo bintu niba ugomba kutugira inama niba ugomba kuba bagira ikintu batubwira tugomba gukorera sasa kubera iki ufasha umwanzuro wo gukenera ko uriya muntu wawe nubwo ntabitaye ngomba kumuvuga kano kanya ariko baraza kumubona ko mugomba kuba mwaganira kuri kamera so uriya muntu mpamvu nakubwiye ngo umunze nawe kuva twashobora ngo ngiye kumvugisha kuva mwashwanga nago ngiye kumvugisha ese nkuko wabimbwiye umaze kumubona kuri Kigali 250 ari kumwe n'umukobwa ariko aramwibohaho ngo ndagukunda nshaka ko dukundana ngo iki n'ibiki niwe munsi mwese mushwanga yego okay reka tujye tugira akabazo k'amatsiko aho ngaho mwashwanye mufite twashwanye kuko ari kumwe n'undi mukobwa kandi ngiye dukundana eh okay abantu bakunda barapfuwa nase ko umutipe atigeze agaragara ari gukunda uriya mukobwa urumva barapfuwa kizo reka ibyo tube tubiretse nta bitubaza kubigeraho umutipe namara kwagira ko ukimunsa abage nahise muhamagara twageza angana uri mu munzu ari karaza ubwo reka tutegereza ze twumve ibyo mugiye kuganira cese ibyanyu nta mu buzima busanzwe ajya warumbwiye kwitwa ngo iki nitwa Uwineza Solange ya Uwineza Solange mu buzima busanzwe akora iki mu buzima busanzwe nkora muri kampani y'imodoka zidedua na ibintu biva hanze eh ukora muri kampani yego ariko numvura umukire agacyane ramutipe se n'ubundi kumwashwanya wa muretse ukikundanira nanjye ko numvura umukire oya nago namurika nishakira umukobwa ufite amafaranga niwe mpuzo zawe mu mpaye pasi so nago huza n'undi ariko atari njyewe ukora muri kampani nk'izo ngizo nta kibazo nago huza n'undi ariko atari njye oya uzamuza nawe ryari so ni uzashakira nzaguha nimero nyine tu muvugane eh kimbaye njiye murakoze cyane ngiye kubona umukire kazi tugiye gukundana okay ka gaciye mu reka tube twiganirira ese mwari mumara gihe kingana gute mukundana n'uriya musore twe tumara imyaka n'igice eh mukundana ya ko nya numva abakobwa muno minsi tuba tuganira n'abakenshi ngo
narukundo ngo ruhari ibintu byose ngo kwari ukubesha nyanga umukobwa mukubita na rimwe ngirya kabiri ngo bikaba birangiye ngagahita akundana n'undi bahuye nyine ngo mukundana iyo muri kumwe mwatandukana ngakundana n'undi muntu bagiye guhura ibyo bintu wowe ntabwo bijye bikubaho ikintu nabivuga ibyo bintu ntabwo ari twese hari abo bibaho ako kanya mukamurimwe mukundana yagira hirya akakundana n'undi so mbese akaba afite nk'abashiringa batanu ariko buri wese bakundana ko bari kumwe ego ariko ngiye ku gishyange uriya ngiye ndamukunda nta wundi muntu mfite dukundana si ibyo we gusa ujya kumukunda washingiye kuki njya kumukunda nyine si ibyo ko hajemo kuba yarahaye ni time undi mukobwa ntago yamuhaye time ngiye nanjye namuburana ko umutipe yagejeje guri umukobwa atamushaka umuburanira gute umukobwa mwibohaho none yamwibohesheho aza kumenya ahantu aba gute yibanga kwamwereka ibyo gutwara iki rero ndumva agende kubirenganiramo ntabwo uraza kwibaza agiye uraza ntabwo ubirenganiramo kuba yuko nyine mwaganiriye akavuga ko yamwibushye kandi yamenye uya nuko ari igihe wakoreshejaga ikiganiro nabibonaga byose ubwo rero uraza kugerageza kumwibariza niba aza kumenya igisubizo gusubiza ko yumbaje ngo yamenye wawe gute yamenyewe gute sinabigusubiza ko ntabyo nzi ubugiye hamenye nanjye naje kubona bari kumwe nanjye nk'umunyamakuru nshyiraho kamera nifatira amakuru yanjye no gufata uraza kubimwibariza hama reka twikomeze uko ngako kuvuga ngo umuntu mukundana na muri kumwe mwatandukana gakundana n'undi niko nsanzwe byumva mwino mise na okay niko byumvikana ariko naga ariko biri ariko biri ya utuye Kigali yego wayivukiyemo oya nago nayivukiyemo na nyishimo nyuma eke ubwo nago utarayivukiyemo navyo wamenyariza wayivukiyemo oya niko nyine kavukire n'abavanara n'ubundi urebye naho bitandukanye kwa yuko nyine n'ubundi byose ni kimwe uri Kigali n'undi yarayije kavukire umuntu wavukiye ahantu n'umuntu wahaza wahaje akuze n'abantu babiri batandukanye urabyemera ibyo ngibyo ndabyemera none se umaze gushwana uriya mujama n'umunsi kano kanyu ukaba ukwifuza ko mwongera mukavugana kubera ikiri gushaka ko mwongera mukavugana kandi uzi neza ko mwashwanye kandi niba mwarashwanye bamubonye ariko n'umukobwa sitadire yuko mwashwanye ariwe bivuyeho uruhare we wenda ngo murakariye kandi ukanya niba ugiye gufata umwanzuro wo kuvuga ngo nshaka ko duhura nawe kandi wambwiye ngo nta kibazo mushakira ngo ushaka ko muganira kubera icyo umwanzuro wafashe nyine impamvu nafashe umwanzuro wo guhura nawe nsobanura uburyo yahuye n'uriya mukobwa n'uburyo yamenye ahantu n'ujya amenya ahantu nk'uko nakunda kubaza nyine ntabwo uransobanurira kuki wafashe umwanzuro wo kuvuga ngo reka mugiye ngo tuganire nawe kandi ukifuza ko tubikorera kuri kamera kubera ko sitire ngo uramuhamagaye ntabwo ugufata niko wamubwiye kubera icyo ukeneye ko muganira impamvu nyine ko tuganira njye ndamukunda kandi kuba twashwanye nyine by'uburakari ntabwo twashwanye kuko namwanze twashwanye by'uburakari ariko we ese arakara bya nyabyo rero aka kanya nshaka umuze nawe tuganire none se hari uburakari butari ubwa nyabwo uba ngo yahise arakara bya nyabyo uburakari butari ubwa nyabwo nyine hari ukuntu urakara by'umujinya w'ako kanya ariko atari uko nyine ubikomeje noneho nyine we yabifashe nk'aho nyine byabaye seriye nawe byakurakaje nanjye ariko nanjye unyeretse ko wandakariye uri umukobwa ngomba kubona nyine ko wandakariye ndarakara none se wanyeka ko ndakariye nakwishimira so nyine ariko nubwo narakaye akabona ko narakaye narakaye kuko nyine yari ari kumwe n'undi mukobwa rero ari nkawe nawe reka dusipoza ari wowe ntabwo wareka kurakara narakaye ibyo kurakara byawe kanya ntabwo byari seriye birumvikana ajya mu ibuye kumwe kiti nitwe neza surange surange ni iki kintu mu buzima bwawe cyaba cyarabarahuye nacyo kikakubabaza byanyaje ese oke uretse ko tuzi ikibazo ko ndi ibyisho rya buri munsi ukuntu byageze gute warayokojeje mwe intoki oya wakoje mwinshi wapi ujya usinduka guhana ntabwo nyatsinda byabaye iki se nakozaga isida ugiye kumera nk'umutipe ari aho yakoze agisida agakomereka hano hafi y'ugutwi honyine ngo yaguye ngo na moto ngiye naraguye ndi kuri moto waguye ku moto nawe yego ukomereka ku jisho nakomeretse ku jisho gusa nyine nakomeretse no mu ivi ngiye ndi kukureba n'amaso yanjye ugiye kubesha abantu ko iyi pantaro yakomeretse kubera agisida yacitse kubera agisida iyi pantaro nayiguze ariko imeze ariko nyine gukomerekaho nyine naraguye ndi kuri moto bigenda gute kugira ngo uguri kuri moto izindi ngufu zirihe izindi ngufu ziri ahangaha mu mavi kandi ndi kuhareba ntabwo uri kuyibona ko ihasi ngiye nyine ndi kukubaza ngo ushobora gukora agisida ijisho ntirikomere ntukomereke hafi y'ijisho nk'indani rikaba umutuku nyine naraguye noneho ikintu kiranjunga kameramana nawe mbabarire nawe nyamwe n'umukobwa ijisho rigira ubona uburyo risa arambwiye ngo yakoze agisida
Abgizana ni hafi y'irisho ntihakomerekana gakeya, ahubwo igishe riba umutuku. Nyine naraguye none ikintu kiranjoba mu jisho. Ah, nago na inyereka kandi gakovu. Kandi anakubwira ngi izindi nkovu ziranga inyuma nago azibona. Kumavi nje nivyo gufuka amabyende yakugafuka. Nabo napfukamye. Iyi nkovu ziranga. Nyine uraza kubeshera no pana nako yacitse. Yacitse kubera yo accident. Iyo gizahuye nayo wagize icyo kibazo cy'umujisho w'umutuku wongeraho ngira check ipantaro nakino wabaye. Oyi ipantaro we nayiguza ariko imeze nibyo by'ubu ngubu nyine nawe urabise. Eh, nabyo nzije nyine nabwo nayigura. Kwa itayigura no. Ngwende washaje sinde burewe. Nago washaje nyine ni style. Style zashaje. Nago style zashaje ubwo. Ubu ngubu urabona ugiye nk'iwanjye. Ukayisiga nko mu nzu wenda ugiye gusura ababyeyi bawe mu ntara mu cyaro. Kaisiga mu nzu cese kwisigira amabanga zo kuyimfurira ugiye mu bindi urakiye kutasanga idode cyane ariingise eh urakiye kutasanga cyane nyanye ku mutayeri yashizemo ibintu bitambaro umwana wanje mwenda w'imbibaza araburije eh kandi usanga diso kuzofanya ngo nyine byanse kujya kubihambuza mu nkabikuramo ufeje nago nayo ambara kubera iki se mwambara imyenda yacitse nago yacitse nyine ni style kandi kubona mavi kandi wambaye ipana nyine amavuri kuyabona kandi wambaye ipana nibyo bigezweho man bigezweho kamera ma irekana kumavi yiwe ngo yakoze ngo impanuka ngo umujisho haba umutuku yongera ngo umbabare rwose dore inkovu nawe uri kuzireba izi wazibonye inkovu ngizi oya apana inkovu dore ngizi ndengi ni akomeretse ipantaro yarakuye ku ipantaro ni ivi harimo igisebe mu ivi ndani cyangwa cyangwa nakaga kandi kureba oya kanga ari ko hari nibindi hano nyine ngo babashe kubibona wakomeretse indani yakomeretse imbere naraguye nyine ukomerekeye imbere ibiragaragara canke shaho urabaya aya eh wariyenjeje wasinze basi bakoza mwijije nango njya nk'inzoga bakojeje mwijije aho njya nk'inzoga so reka dukomeze kukibazo nk'inkwaje ngo ikintu cyo cyarakwabaje mu buzima bwawe n'iki cyo kintu cyambaje mu buzima se ikintu cyambaje mu buzima ni kimwe nuko nakundanye n'umuryo amatumaranye imyaka 3 tugatandukana ukuna n'umuryo imyaka 3 maze amatandukana cyo n'icyo cyakobaje waje no kumwatandukanye mwatandukanye nta mpamvu yindi yabaye se impamvu ni yahabaye nago yanfashe ndi kumuca inyuma yansabye ko tubana narabijyamo neza ndanje ndabyanga ese urumva waramukundaga niba wenda mu bantu ukabyanga nyine narabyanze ko nawe nakabijyamo neza ubijyamo gute wowe ubijyamo neza ubijyamo gute nawe wabanje kunteguza nyine ngo amigi yabyo bimbwira ngo tugomba kubana nicyo kintu cyakobaje mu arangije nyine mbyanze nyuma y'icyumweru byashatse undi ko numva abayeho neza niba ariko kandi kakwaje mu buzima abandi twarapfuye turazuka abandi twarapfuye turazuka ibyo ni bituvuga ngo byaratubabaje twamaze iminsi turi mu kuzimu turi munsi y'ubutaka nicyo kintu nyine kuko ari cyo kintu cyambabaje nyine nari kugiye kumbwira ngo ikintu cyakwabaje ngo uwo mufungu wenda byageze ku bwoko ariko niba ari akona akantu tota wowe nyine ibyo ngibyo byararangiye ahubwo nuko impamvu ibi ngibi ni bugira kabiri umwe bya mbere byararangiye none ni uwa kabiri nawe eh nawe agiye kubabaza ashaka kumbabaza ikintu nacyo cyaba cyaragushimishije ni iki ikintu cyaranshimishije sha ikintu cyanshimishije ni iki nuko ikintu cyanshimishije nuko nageze muri kigenje mu kazi turakabona ndakabona ashyigiye karahagarara mara amezi menshi nakora umwumvise ko ntabwo yashimishwe nuko akazi yabonye akazi karahagarara nabonye akazi karahagarara gahagaze nyine mbaho mbabaye ukiko nakubajije cyagushimishije wambaje cyanshimishije nyine nuko abonye akazi karahagarara no nakubwiye nabonye akazi karahagarara muri iyo gende kahagaze ndababara byatari koko nyine umba gusubira mu cyaro ntabwo nabyumvishaga ego mu gihe cyagushimishije mwana cyakubabaje ako nyine mu gihe gito nese mbona akazi kamwe amafaranga menshi kaba kuko gucuza haya ngucuza amamodoka nago ncuza amamodoka ngura muri company z'amamodoka zidedwana eh kwa muri company z'amamodoka zidedwana kona ari guhisobanura ibisobanuro bizima izina amamodoka zijya kuvana imizigo hanze zikayizana mu Rwanda eh ukora amajego ngura muri yusa company limited eh ikorera ganaye ikorera igikondo igikondo no hafi yego ko numva amamodoka yanjye niva noza Dari salama ko zayinyuzaho nago muhenda oya munashaka imodoka kugura namwe mushakira imodoka yo kugura oya ni imodoka zo muri company zitwara ibintu by'amavuta amasanse ni zo za company zayo ni muri company ni company yayo nazamuye akazi se ko nabuza akazi kandi deserije ndarumwe wowe uzabingire muzakansa abiri nzabikugiyemo oya wowe nzaguza n'umuntu nyine ubimenyereye byahono n'umwaka kaka kabona biterwa nako kuri kwaka
ni abamwe ubuhe bumeze gute na gute ubusho tukaka ku bushoferi kuba umukanishi gukora mu ofisi wakaka kushoboye ndebye nguko nguko kuri kondeye ubwo ndebye kuri kondeye ubwo bwose uvuze ni nkaka ikanze sha akubushoferi akubukanishi akubukanishi kunumunitsa nabukanishi mfite isura wagira ngo nundi sanze isanze akubukanishi ntabwo bagendera ku isura kubera ko ubona iyo uri umukanisha kenshi uba uriho bye boro by'umukara bitwa vidage vidage usanga imwuzuye ho masano hose nawe agiye nundi sanzwe ndiho nago yaba ari idatungira nigo yangeho ntibyagaga ko indi yagiye sanzwe ndiho ngo bateko kambera se nako kumukanisha ngo usaba kuba nyine usa guko ngo kusa n'abantu b'inzwe nyine babukanisha urundi yakoze igikanisha ko duhita dusara Je wese umuntu winzo bakoze gikanisha nanjye mwoze gikanisha nyine bingiye aho kanya nabo bwo twaba dusaje bwo ntago njye bivaho ako nyine twako gatatu uvuze ngo umitiyemo ko nasaba ku shoferi eh naga permit ndagafita rwo bamakazi akazi aho ngo ndumva akabonye soso reka dukomeze twiganire iyo umuntu avuze nginda yumve iki umuntu inda numva iki umuntu avuze inda numva nyine kuba inda no kujya ku muhanda nyine kujya kwicuruza kujya gutega ku muhanda eh hama indaje yicuruza idatega uyitwikiwe kuko numvuze ngo indaje ntijya kumanda gutega impamvu mubwiye ngo indaje idatega ari ukuntu umukobwa muna mumenyana mukaciringa bisanzwe mubwiye ati ko nshaka kunsura se akanaza tu mukaganira akanaguha niba agomba kuguha yajya gutaha kuko ati yene mutegere moto ubanza ushyira agatike kuri telefone ngo tubake mu nzu banakabonye niba ahantu azawenda motimuzana igihumbi kubaza ese si igihumbi urabona umwaka ubeshe tugende mutegere moto yo kwishyura nta kibazo ngo igihumbi ngo umwana wanjye ngo urabona ngo ajya amabuye ngizo ngo nzahisha amabuye ngo nzisiga amabuye ngo ugomba kunyishyura ngo 50 kandi ubwo umuntu mwaratiretanye mwarakundanye nyine ibyo kwishyurishanya araje murahuye uzi ngo uhuye na shiba birangiye akeneye se nkane kandi utayamuhaye yasakuze akagufunga cyangwa se agafata ibiri mu nzu uwo muntu ku giti cyangwa umuntu wamwita iki najya ku muhanda ngatege ntakajya yigaragaza ko ari indaya ariko abicisha mu buryo bwo gutetana kuganira mwahura aka kwa kudufaranga atwitwa ngo nagatiki okay rero uwo nguwo udatega nyine ubwo ngo nyine indaya nyine iri prevent nako nayo urumva ryazina nyine ni ryazina ariko nyine nago uko wamufata wiwe nago ariko wafata wandi usanze ku muhanda usanze ku muhanda urinyiruka musanga ku muhanda none se dikamubaza hakubikora uko ngo ubesha ubesha umuntu wewe kuko ushobora kubikora ukawenda ukambonesha amaso nambaye neza nsa neza ntabwo tukemera tukaganira wowe ko ndi muri mind yawe uri wa muntu uza kundeba bamara kuma bamara kujya gutaha ugakenera senkane sibyo niyo byo biri mu mind yawe ntabwo uzi ngo ndafitije ntabwo nyafite ugatunga ugakangwa n'ubujyo mba nambaye n'ubujyonsa kumena n'igihumbi nifitiye kuko kugira ngo abantu nibanshije mwijisha twagira mu rugo ugasanga ukeneye kumfatira uhamaye n'ibiki wajya gutanga amasenkane nayaburyo iyo nyabuze bibi ntambara nuse yakugira ngo wihishe uzaje waka amafaranga ko nguka abantu niwavuma ubyerura umuntu akajya ibimuza akuzana mu rugo azi neza ibiciro uhagaze abyanga bikunda nubwo ataba ari ku muhanda nago yajya kuva iwabo ngaze kuzi iwawe atakubwiye ukora amafaranga nago aje mukunda night okay ariko aje nkaho aje ngo mubarane ayaze yabikubwiye abo ngabo nkubwiye rero barahari benshi cyane inyuma yo atashe muherekeje nimba akubwira ngo nshakaye atari kubwiye mbere mutigeze munama igana y'ibyo byo kwicuruza abo mwaganira nk'abashire barahari simbizi niri jambo babwira abantu bo kano kanya abo ngabo bagira bakabambwa ngo bashaka senkani kandi bagiye nk'abashire nagiye mu Rwanda nk'abashire ajya gutanga amasenkani ngo yagaye kintu nabwira abo ngabo bameze gutyo nuko niba bakundanye kandi kwa yumva ko nyine nubwo bakundanye ngo makuzaya mwishura agomba nyine kumubwira uzimpamva kuri byo nta mutima urukunda bafitiwe ariko arakoresha uri umuhungu abakeneye kugira ngo uzajye muhura nyine gukora twatundi ukedo giko nta muntu agura amasenkane mwatetanye nk'abantu bakundana akubesha ko gukunda kandi ubwo ufite tageti yiwe ni Jacques Jambo amubwirire muri kanda ntaro ari we kubwira ijambo nabwira umuntu witwara gucyo nyine akagira nk'abakundana akaka amafaranga namubwira inama yo kuzajya abanza akamubwira ngo nubwo nje ariko uranyishura ya nanjye nibyo navugaga nanjye ari gihewe na numva ko byanga byakunda yakemera ka kazi agakora ku mafaranga nk'andi bose ese nangwa umwe akuyemerera abantu bose ko nyine agashaho itangaza umuntu ni rije jambo ni jambo wakibwira kubijanye n'ibyo ngivyo uri iki muri abo ngabo bangahe tuvuze nge naho ndinda ko ngubiye nge ni rije jambo wakibwira jambo nakibwira uri iki muri byo jambo nakibwira nuko ngoma gutandukana nabo simi ndaye kumara kandi simi n'indaye kuzaya ngenda najya mu rugo mwishyuza amafaranga eh ni wicuruza n'abishutse ukabaye urubona Oui.
Bro, turi hano yaje nize kubinyemerera kabisa taza kumbera umwana mubi kuhagurutse se kandi yaje meze bitse shi urambwira ngo kuhagurutse se nese kuhagurutse cyara oya ndabwo nicara kandi asko kingi muri fone wagiye mfite ko nakubuze fone yanyu warambuze ko mama kwitabwe wabuze gute nese kumunyu gwa ndira guhamagaye fone yambona ko wamburutse ndakuburutse cyangwa mwamagara ko nyitabwe buri munsi ndaguhamagara ko ruzaba mfite n'ibihumbi 100 ntabwo fone yabica mu rwose umwamagara gute nyirengeze nguburuka gute urambwira ngo urankunda urambwira oya ikintu cyakumbwira cyakumbwira uramukoza uramva mwe muri kumwe abahehe Uwe mkoga ntago nagusobanuriye byose ugahita umboroka kweli Chaka kunyereka nabangiyewe akambwira ikintu wowe nawe mupanga Oya ntacyo nawe mpanga Oya manzu mbwira hano Reka mubaze bigenze gute Bigenze gute Nyumva please Oya manzu mbwira hano namukoga hano Nyine uramubwiye ngo Ahantu abatuza batubiganira basi n'umwe Oya chaka kwanyereka dore wabizanye imbere itangaza makuru tuzatubiganiraho Chaka kwanyereka kanya Umukobwa ni sheri wanje sheri wawe ariko yaramburutse ntabwo tukivugana ntabwo nzi impamvu uburutse cyari kubera iki cyari bigari cyakigana wa mukobwa wanyiziritseho twakoranye niba yaragize ngo yaramyanye bise yakwiziritseho yakwiziritseho gute yarakwiziritseho amenya nahantu bagute yarahibwi basi nzabikubwira byose yarahiyoboye se basi byose zamenye ukuri oya abantu ndubwira umukobwa bahehe njyansobanura ibintu nawe ibi nzabikubwira tutari imbere itangaza makuru nawe ibyo kwinsobanura ngaho binsobanura ngaho n'ingu yahari basi ikibazo cyose sivyo wowe turi kuganira ngo ibyo kuko nta kibazo mufite ngiye ngo ugiye kuganira none kuki mwaje muza nk'ibyo byemeshwa oya nansobanura hano umukobwa abantu noneho ngiyewe urambwa ngambira ibintu we nawe batanga oya nzaba mbikubwira ariko turi imbere itangaza arahazi none se yamenye ahana aba we yamenye aha bataza ahana aba bebe ntabwo nzahana tahana nubwo nzi ikintu byagenze uko nzagira gusobanura ni gutumenya n'umuntu utazahana taha uko wabibonye nanjye niko nabibonye byaje bingwiririye ibintu byanye rero cyangwa kusobanura uburyo muziranye n'uburyo mwahuyemo please calm down none se yageze iwawe oya ntabwo mbishaka ndi oya we namwira hano mukobwa abanyansobanura we nawe ikibaho uzi neza ko ahazi arahazi neza none se ni gute atazi kandi we umukobwa yaraje kumusubira ari umuntu waguye se ko ari ikintu bapanga cyose ugezeho nawe ari kumwe bari bari kumwe umukobwa agenda aho ajya kumusubira nta kintu panga nawe yambwiye rero sasa reka manzene namubwiye nibyo yambwiye ko ngo yigeze no kusanga muri kumwe nta ugiye dusanga n'icyagiye yatuboneye inyuma ahita agenda
nibaragize ngo ni ibintu bise apo yambwiye gato yambwiye ari undi munsi tarya munsi ari undi munsi ntago mbizi baby ari undi munsi muri kumwe neza ndanyije umbonye ndanyije mitangenda ubwo ngo nagwamagaruka nyihorera I'm not going to be able to do it. Nimigeze kwa mwashwana n'ase mufiye ntago twiye dushwana na gatoya byaje kuriye kuva cyagi wa mukobwa yaza ntagarongera kumvugisha rwose ntagarongera kumvugisha sinzi cyangwa cyabantuure wabishisemo gukomezanya nawe cyangwa uracyakomezanyije nanjye please you know urabizi ko ngukunda wenyine ntago nakomezanya nawe kandi ntanamuzi niba ngunda ngiye nyine se ni gute ugira ko tutari tindaye kunzi bacu je ndo vane bintu bireje yuko birancanda oya oya mantwanu man uje kunyerekana ukobwa abantu none ko ngiye wibaza nyine nyemerera tuganire basi nzaje kwakwereka nzahashakisha nubwo ntahaza urahanyereka ryari igiye nzahamenyera nayo nzakwereka nyine urahanyereka ryari igiye nzahamenyera kandi uhaze please ntago mpaze oya urahaze manzu nyemerera kuri uje kwanyereka nzakwereka nyine si ibintu byanyu te kumutangiye gushwana kandi oya gushwana kwanyu ufite rezo ubundi uyu muginga ni gute yifata kambesha akambesha ngo nangunda kandi oya nabanza tubanire nabanza tubanire abagore mu amuco amukundana abamesa ndebera nabo ndebera nyine ubu nzizishya ry'umukobwa ntanazi koko nabo ndebera kwi ubu nzizishya ry'umukobwa ntanazi yezi ya jambesha ngo bakeneye ko muganira bira rusanzwe sanze ko rewe mu no kuza gufatana mu mashaka ntabwo biba byoroshye ariko abayemo zino ntambara kurumva rege mu muntu ari hatari nese nk'uyu nguyu kuba mwarakunenye kugira muzagire uyu ni we shere wanje wanyawe wawe ndi urabizi uko byaje simbizi ari ibintu yaguhaga aguhase mu zango sanze ko byo byatuma uyu ni we byose byanje use nkubeshye kweri okay kaje genso z'iganiro nanone ndikona isagenda kuriya ibintu yambwiye ngashaka kukubwira sibya kubwiye ubwo ndakeka ubutaha tuzageza uburyo tubicaka tubunge wenda niba ubona nta kibazo kiwe usobanure nabasha kukumva zakumva ibintu byanyu bijye ku murongo wowe wadukurikiranye gatanu bw'gatanu kangwa ngo wagaciro nanjye ko wafashe umwanya wawe na megabyte zawe n'umwanya wakoze n'ibindi bintu byawe ukaza kureba ibintu twakugejejeho bifate unabisharinge ndakeka icyo ntago kigoye cyane kurenza uko wafashe umwanya wo kubireba sharinge ugeze ku bandi bantu kugira ngo bashe kubana twana natwe gatanu kuri gatanu nimirangi yo muri screen y'inyandikireho cyangwa se umpamagare umpe inkuru runaka ushaka kuma ijambo ushaka gushitsa ku bantu bawe iyo akazi ushaka kuma cyangwa se service ushaka ko tugukorera kuri Kigali 250 tuyitari twakwamamariza twakorera kimwe cyose niba nkunda nyereka urukundo nage no kuri YouTube channel searchinge Murundi TV unyereke urukundo umfitiye reka nkubwire ngo Imana ikomeze ikubungabunga Imana ikomeze ihaze ukwifuza kwawe cyaho cyaho.